Alright, kabisa neza kafana siporo mwese muhari neza cyane. Tunyarukire muri AS magingo aya bimeze bite? Alright kabisa, Rayon Sport ikomeje kwiyubaka mu buryo butandukanye kabisa. Wing machachari kabisa, Rayon Sport ishobora kumanura abakinnyi bane kabisa. Noneho niko bari kuyipanga kabisa. Rayon Sport kabisa ikava ku bakinnyi batatu nkuko bari barabipanze, ikajya ku bakinnyi bane. Ese bimeze bite? Rayon Sport kabisa, Milton Kalisa ashobora kumanuka i Nyarugenge. Mbaza ngo bimeze bite? Rayon Sport irimo iramubaza ngo bimeze bite, we wamanuka mu mwenda w'ubururu n'umweru, tukareba ko twabigenza kabisa. Rayon Sport kabisa, uyu mukinnyi mureba nawe, uyu mukinyi James Brian kabisa, uyu mukinnyi ukomeye cyane ukina ekipe ya Uganda Police kabisa, umukinnyi ukomeye cyane ufite ibitego byinshi cyane hariya muri shampiyona ya Uganda. Uyu nawe ashobora gusinya rwose ntagihindutse, ahubwo ibya Fadi Bayo bigahita biva mu nzira kabisa. Zandani kabisa, nyuma yuko akomeje kugora Rayon Sport kabisa, aravuga bati right, bimeze bite? Right kabisa, Rayon Sport bavuga bati uyu ni umukinnyi ufite imyaka 24 ushobora gusinya igihe kingana ni imyaka 2 kabisa. Right, umeze neza cyane, umukinnyi ukomeye cyane ukiri umusore kabisa. Rayon Sport yayobotse isoko ry'Ugande. Right, ishobora gukuramo abakinnyi bagera kuri babiri Rayon Sport, babiri b'abawinga. Rayon Sport noneho igahita ishaka nimero 9 kabisa, ariko Fadi Bay akomeje kugora Rayon Sport, ashaka guhembwa amafaranga aruta y'abandi muri Rayon Sport, arashaka kuba muri condition nziza, arashaka kugora Rayon Sport mu buryo bwose bushoboka. Bishoboka ko rwose uyu musore ashaka kumurika ngo ni Fadi Bay kabisa, bakajya ku basore bakiri bato kabisa, gifite icyo bita wakets zo ku rwego hejuru. Right, niko bimeze muri Rayon Sport. Rayon Sport bafite abakinnyi bagera kuri bane, batanu. Ni Rayon Sport irimo iraganiza ngo ikuremo abakinnyi babiri b'abawinga ndetse n'umwataka. Rayon Sport ifite uyu musore mureba, James Brian kabisa, ni umukinnyi ukomeye cyane w'umugande. Rayon Sport ifite umusore Viviani Kajugu kabisa, Kajuga kabisa, umukinnyi ukomeye cyane. Rayon Sport ifite umusore Obedian Mbara kabisa, umukongomani cyane. Rayon Sport naho ngaho abo bakinnyi bagera kuri batatu b'abawinga kabisa, Rayon Sport irakuramo babiri, irebe ko kabisa yakomeza kumererwa neza kabisa. Uyu nawe ku munsi w'ejo we yaraye i Nyarugenge kabisa. Ku munsi w'ejo murabona amafoto acicikana hariya rwose mu Nzove kabisa, acicikana. Uyu mukinnyi rwose we azatangira n'imyitozo vuba, ntago iyi myitozo azayitangira kera cyane. Right, nizeye ko abafana Sport muryoherwa kuri update nyinshi cyane. Rayon Sport kabisa, mbabwiye ko umusore Milton Kalisa nawe barimo baramubaza ati bimeze bite, muze bite? We ntabwo wamanuka i Nyarugenge tukareba uko bimeze. Ndacyababwira right, muri Lions right kabisa, kuwa gatatu noneho hari, kuwa kabiri hari inama rwose isoza ibintu, izagwamo imyanzuro irangiza ibigendanye na transfer ya Sport, igahita yishyura abakinnyi bose.